abantu tubona bakorana n'inkotanyi ni sebu chinganda wabutete muri kidaho Laurence n'umugore arakenyeri kubisomera ruhije konteye wabutete nakorana n'inkotanyi naguma inkotanyi ifite akabare kuri komine kidaho n'abasore bo mu sekiteri ya gitare bo ahitwa kurusizi n'abasore bo mu burambi nyine ngo barigize ya kane n'iya gatanu bati agomba kuba akantu muri Kigali y'umujyi kuva uyu munsi kuri pasika ejo n'ejo bundi akantu kateganyijwe muri uyu mujyi wa Kigali ndetse n'uko itariki ya karindwi kumva RTLM ni materi nawe yasomye ku kamogi mu gitondo nibyo sha bimuha buhuza abasore bari hariya hepfo hafi y'ibagiro umuntu ajya ku Kimisagara simpaza ariko ni ku iteme ariko nababwira yuko ibintu mwamuhaye ngatumagura byanguye nabi natumaguyeho gatatu ariko birakaze ariko ngo bibaha kuraje kabisa murinde rero uwo mwobo w'amazi ejo batazagira inyenzi iwunyuramo muzayimerere nabi mumaze kunywa kuri ako kantu